Mu mwaka w'2006 nibwo iyi kaminuza yashinzwe ihabwa uburenganzira bwo kwitwa no kuba kaminuza mu mwaka w'2008 kugeza magingo ya iyi kaminuza yagiye ikura mu ngeri zitandukanye kuri bimaze kugira amashami atatu harimo irikuru rya Kigali irya Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba ndetse n'iryo mu Ruhango mu ntara ya Majyepfo y'u Rwanda ryafunguye imiryango muri uku kwezi kw'ukwakira 2023 kuri uyu wa mbere mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye ku ishami ry'iyi kaminuza mu karere ka Ruhango ari kumwe n'abayobozi batandukanye muri aka karere ka Ruhango madame Mukarubega Zulfati washinze kaminuza ashimira ubufatanye bw'abayeho ngo irishami rifungure agatangaza ko impamvu bafunguye ishami mu Majyepfo ari mu rwego rwo gufasha no korohereza ababyeyi ndetse n'abana bifuza gukurikirana amasomo atangwa n'iyi kaminuza ndetse no guteza imbere intara mu rwego rw'ubukerarugendo no gutanga serivisi aho kubaka kuvugurura inyubako iyi kaminuza izakoreramo ndetse n'ibikoresho bifasha abanyeshuri mu masomo yabo ya buri munsi byatwaye akabakaba miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda kuri bwa bufatanye nyakubahwa Perezida wa Repubulika adukangurira tureba igifitiye abaturage akamaro cyane cyane biganisha ku iterambere kandi nkuko mubizi nta bagera ku iterambere bitanyuze mu burezi munsi evaluation irahari bigera kuri miliyoni 700 mu nyubako gusa mwarebye ibikoresho mwese mwabisuye ntabwo biri muri munsi ya miliyari imwe n'igice ibikoresho byonyine uriya nyakubahwa Perezida wa Repubulika areba kure ni nayo mpamvu aduha umurongo wo gufatanye ayo mafaranga sinari kuyazana hano mu gihe noneho atari ubwo bufatanye bwa twembi dushaka iterambere ry'akarere ka Ruhango abana ukurikije ekonomi y'igihugu kimeze n'ababyeyi babo kugira ngo baze kwiga I Kigali banacumbika yewe cyangwa se baze Rubavu ni ibintu bigoye ibyo rero ni bwa bufatanye kwishimira cyane cyane ko nshimira intara y'Amajyepfo yabigizemo uruhare rukomeye yewe y'umwihariko akarere ka Ruhango kugira ngo byibuze ibi bikorwa mwabonye bibe bigeze ahangaha Bamwe mu babyeyi batuye muri aka karere bavuga ko bishimiye kwakira iyi kaminuza bumvaga ari inzuzi kuko hari abana bakunze amasomo itanga ni mujya abayobozi n'abanyeshuri mu ishuri ryisumbuye rya Kigoma riri mu marembo y'iyi kaminuza bavuga ko biteguye kubyaza umusaruro aya mahirwe yo kwakira iyi kaminuza muri aka karere birimo no kongerera abana umuhate wo kwiga kuba hano mu Ruhango twarakiriye no kaminuza ya UTB ni ibintu bikomeye cyane kandi bizadufasha by'umwereko mu burezi abanyeshuri baba barimo kwiga bafite gahunda yo kuzajya muri kaminuza izaba rero ahantu bitegerereza uko na kaminuza zikora bityo bige nabo bafite icyerekezo cyo kuzajya muri kaminuza kuko babonye n'imikorere yayo mu mikoranire y'ikigo cyacu n'iriya kaminuza abanyeshuri bacu bashobora kuzajya gukora ubushakashatsi bitewe n'uwo ibikoresho baba bafite wenda birenze ibyacu urugero rizadufasha gukora ama research agiye atandukanye kuko hari iriya kaminuza ifite more communications generalanyije n'iyi ni cyase nari no shuri ryacu hari abakina iyo football hari abakina basketball hari abakina volleyball na handball bagiye bafite ibibuga byinshi bigiye bitandukanye bizadufasha kuzamura impano zacu muri mashya iko tukeneye no kwiga imyuga anytime twabona ahandano twaza kwiga bikoretera na esprit tukabona abakuru bacu baza kwiga nako twakifuza kuhiga niyo mpamvu twumvishe ko ari byiza cyane tubaye dukeneye kwigana tourisme nyine hari amashami urubyiruko rwinshi rwifuza kwiga hari skills nyinshi wahakura niyo ngi niyo promotion byo kujya hanze bitewe n'ukuntu wize nyine bazamura kariya yawe Habarurema Valence uyobora akarere ka Ruhango avuga ko kwakira iyi kaminuza bizazamura ubukungu bw'akarere kari hagati y'imijyi ibiri yunganira Kigali ndetse bakaba banegeranye n'akarere ka Nyanza gakorerwamo ubukerarugendo cyane ibi byose ngo bikazatuma akarere ka Ruhango n'umujyi wa Ruhango bikura mu buryo bw'ubukungu iterambere n'imibereho myiza y'abaturage kugiye hano haturanye nayo ukareye imirimo irimo hakorerwa wahita ubona ikizafasha n'abana b'abanyaruhango cyane cyane reka mvuga abanyaruhango bari kuzajya kwiga kure bazahinira hafi bige nabo buri indege nk'uko abandi burira ndetse bakore n'akazi keza mu Rwanda iryo terambere ryahangaha izo nzu mumva zirimo zivugururwa n'ubu hari izindi zirimo zigenda zivugururwa hangaha izo zizasorera akarere zizazana imisoro y'akarere zizazamura abaturage nabo bakire bamererwe neza umwana wa Ruhango wese urubyiruko azagumyazemo hano yige hari nibyo bazajya babahera ku buntu azakina zafashwa mu bundi buryo ni ibintu rero twagerageje guhuza kugira ngo dutekereze bigari nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora dukangurira
ubuyobozi bw'iyi kaminuza buvuga ko buzafatanya n'aka karere ndetse n'intara muri rusange kuzamura urwego rw'imitangire ya serivisi, kongera ibikorwa remezo bitandukanye birimo restaurant na coffee shop, abagenzi bajya mu bice bitandukanye baciye muri aka karere bazajya bahagararaho bagafata amafunguro meza, ndetse no kongera ibikorwa by'ubukerarugendo bihakorerwa. Aho iyi kaminuza imaze gutanga ubwisungane mu kwivuza ku baturage basaga 1000 bo muri uyu murenge wa Ruhango, igakangura urubyiruko n'ababyeyi kuza kwiyandikisha kuko gahunda iyi kaminuza igira yo kohereza abanyeshuri bayo gukorera no kwimenyereza umwuga mu bihugu by'amahanga, n'abaturage ba Ruhango ndetse na Majyepf muri rusange bazagana iri shami rya Ruhango bibareba. Ibarushi mu bihugu Kiteze Christian, BTN TV, mu karere ka Ruhango mu Majyepfo y'u Rwanda.